Mu rwego rwo kurushaho kwita ku isuku n'umutekano, abayobozi b'inzego zibanze mu murenge wa Nyamirambo basinye amasezerano n'ubuyobozi bw'umurenge. Umuyobozi w'umurenge wa Nyamirambo Uwamwiza Marie Chantal akaba avuga ko imihigo igiye kubafasha kurushaho kurangwa n'isuku n'umutekano. Ni itangira ryo kwitabira imihigo y'isuku n'umutekano. Tugiye gutangira kampanye ubu yo kugira ngo biteho mu buryo budasanzwe n'ubundi isuku twayikoraga n'umutekano twawubungabunga, ko none n'uburyo bwo kwitangiza kugira ngo natwe tubyiteho kurushaho uko twabikoraga. Bamwe mu bayobozi basinye amasezerano bavuga ko bagiye guharanira ko uyu murenge uzahiga indi mu marushanwa y'isuku n'umutekano aba buri mwaka mu mujyi wa Kigali, ndetse no kurushaho gukangurira abaturage kwita ku isuku barwanya ikibazo cy'imirire mibi. Aya masezerano impamvu tuyasinya, aya masezerano nagaragaza kwiyemeza gushyira mu bikorwa ibikubiye muri aya masezerano mu rwego rw'amarushanwa. Umujyi wa Kigali ku bufatanye na polisi gutegura buri mwaka ahahembwa umurenge witwaye neza kurusha iyindi. Dusinya aya masezerano rero kugira ngo umuntu wese arusheho kubigira ibye, hanyuma aharanira intsinzi, kandi byose bigamije imibereho myiza n'iterambere ry'abaturage tuhagarariye. Amasezerano adufasha kugira ngo dukangurire abanyarwanda cyangwa abaturage byerekeye isukura cyane cyane n'umutekano, kuko muri iki gihe hari ikibazo cy'imirire mibi mu baturage. Turabakangurira kugira isuku no kumenya indyo yuzuye bagomba gufata, cyane cyane abana bakiri batoya. Hari ikindi, umutekano rero nabyo biradufasha, kuko ntawuba ahantu hatari umutekano ngo anezerwe. Burya umutekano nicyo kintu cya mbere. Twabisinye rero kugira ngo dukangurire abanyarwanda, abaturage bose, buri wese amenye umutekano, abijisho rya mugenzi we. Ubuyobozi bw'umurenge wa Nyamirambo kandi bwasabye abatuye muri uyu murenge bari bitabiriye iki gikorwa gufatanya n'inzego zibanze mu kwita ku isuku n'umutekano, kuko uruhare rwabo ari rwo ruzatuma babasha kubigeraho. Jean-François Regis Ndayisenga, BTN mu mujyi wa Kigali.